Mwiriwe bwana Shukrani. Turi ku mugoroba kuri uyu wa gatatu ni ku itariki ya 15 Gushyingo 2023 i Kigali mu Rwanda tugeze ku isaha saa 11 z'umugoroba. Nkaba nifuza kukubaza amakuru y'ingenzi agezweho mu mujyi wa Goma nyuma y'uko bikomeje kugenda bitangazwa ko hakomeje kugenda hagaragara ibibazo by'ihohoterwa rikorerwa abaturage ndetse bikanavugwa ko n'imirwano ya M23 ikomeje kuwasatira. Kugeza kuri uyu mugoroba byifashe bite bwana Shukrani? Ubu nari mvuye mu mujyi hagati agana ku ruhande ahantu hazwi nko mu bice byitwa mu birere. Mu birere ngira ngo murahazi, haturanye n'igihugu cyanyu, niho narinjiye. Hari abaturage benshi bahunze bava Kibumba abaje basanga bagenzi babo ariko bafite ubuzima bubi cyane. Kuki bahungiye mu birere kandi tuzi ko inkambi iri Kanyarucinya yemewe? Inkambi ya Kanyarucinya n'ubundi bagabanyije abantu, ikindi kandi abarimo nago bahabwa ibyo kurya. Nago bahabwa cyangwa abo ngabo bahungiye mu miryango bari mu nkambi cyane mu miryango ibacumbiki? Oya, bari mu miryango itandukanye. Hano ngira ngo urabizi, hano aba bantu benshi bafite ubuzima bworoheje busanzwe, n'ubundi rero ni abangaba baje basanga bene wabo. Naho abo mu nkambi yo inkambi ntabwo bagitanga amafunguro nk'uko bikwije, niyo mpamvu barimo barigira mu baturage. Yego, abo baturage bahunga iki bwana Shukrani? Mu gihe tuzi ko M23 mu bice igenzura ituza aba ariryo ryose, nk'uko twagiye tubona mu bice bitandukanye abaturage bakira neza M23 bakavuga bati twari twarabuza amahoro none twayabonye. Kuki abo ngabo bahunga? Kuki bataguma mu byabo? Uyu munsi nta ntambara yabaye, ariko ku munsi w'ejo habaye imirwano ikomeye, kandi nubwo M23 ibigenzura nta ntambara ibihari cyangwa se bataga babagirira nabi, ariko FARDC yo yakadibye itero irabababaza ku rwego rwo hejuru igatera ibisasu itarobanura. Ku munsi w'ejo rero barimo bagenzi babo bapfuye, niyo mpamvu abandi bahunze cyane. Bivuze ngo abahunga babanga ko bazagirwaho ingaruka n'imirwano mu gihe FARDC yabigabye ibitero kuri M23 cyane rwose, nta kindi kuko mu buzima busanzwe baba bafite amahoro. Yego Shukrani, hari ikintu nibaza ngira ngo nsobanurire. Byagiye bitangazwa ko abashyirwaho cyangwa se abo M23 bashyizeho nk'inzego z'ubuyobozi mu bice igenzura, iyo hagize gusubira inyuma kwa M23 kubaho, abo baturage bajya mu mazi abira bakitwa ko bakoranye na M23 bamwe bakabigenderamo, ibi ubiterwa n'iki? Basigarana agahinda gakomeye kuko icya mbere kibanza gukorwa ni ukubasaka. Iyo babasaka kandi bagenda bareba byose mu matelefone, mu bitanda, mu nsengero z'amazu n'ibindi, bamwe bakanasengerwa bitewe no kubasaka cyane. Ibyo rero bituma haba ikibazo gikomeye cyo mu rwego rwo hejuru, bamwe bagahabuka, ndetse abandi hari n'igihe bahunga mu gihe baje kubasaka. FARDC yaje kubasaka, urumva bari ikibazo gikomeye. Yego, kugeza amagingo aya mu mujyi wa Goma byifashe bite ku bijyanye n'ibikorwa by'ihohoterwa nyuma y'ibyo twabonye biherutse gukorerwa umusirikare wa FARDC mu mujyi rwagati? Nta bikorwa birimo cyane, ariko ku mpande ku nkengero z'umujyi harimo ibibazo bikomeye, cyane cyane abaturage babwirwa amagambo mabi, ndetse bamwe bagaterwa mu majoro bakibwa ibyabo nk'amatungo magufi, ibikoresho bitandukanye byo mu nzu n'amateleviziyo n'amatelefone n'ibindi byinshi, ugasanga nyine ni ibibazo bikomeye. Gusa ntabwo wenda bikabije, kubera ko uyu mujyi muri iyi minsi usa n'ufite umutekano, ariko ahari abawazarendo usanga abazarendo batesha umutwe abaturage. Ibyo byo rwose bisanga ubimenyerewe, ariko nubwo nawe umenyera kabi. Yego Shukrani, byifashe bite ku bijyanye n'imicungire y'umutekano mu mujyi wa Goma mu gihe bitangazwa ko M23 igeze mu ntera nto isatira uwo mujyi? Hari uruhumbirajana rwinshi rw'abasirikare, hari abasirikare benshi rwose bari mu bice bitandukanye, cyane cyane hari ibikorwa remezo nko ku bitaro, hari amaetaje atandukanye, hari ku bigo nderabuzima bigiye biri mu mujyi, kubera yuko ibitaro ubwo ari byo, ariko hari n'ibigo nderabuzima, hari amashuri, amayuniversite nayo aba agiye arinzwe ku rwego rukomeye n'ibikoresho bikomeye, ikibuga cy'indege
dacu ibikorwa remezo byose urabona birinjwe birinjwe neza ku mipaka aho igihugu kigabanira n'ibindi bihugu urabona hagiye hari yego kubijyanye wenda no kuba habari imyiteguro y'imirwano ndavuga ukurikije kuburi sirikirasi iri gukorwa n'abasirikare mu wiki wagomba urabona ko akiri gahunda yo kurwana cyangwa ituze turyitege amahoro yabagiye kongera kugaruka mu ntara y'Kivu y'Amajyaruguru kuko uyu munsi hazindutse ituze riringaniye kurwana n'ubwo abyumva n'ubwo muvuga ngo wenda ni ituze ariko ibikoresho ntibyigeze bireka kuzamuka mu masaha ya mu gitondo bijya muri za buhumba aho ngaho shahura hagenda za BM isaha n'isaha baba barwana ahubwo kuri uyu munsi hashobora kuba habaye nk'inama cyangwa se araho numvishije amakuru ko abawazarendo muri iyi minsi bari gutozwa ushobora kuba ariyo mpamvu ariko imirwano yo urabona yuko nagira ahagarara ukurikije n'amagambo perezida Félix Antoine Tshisekedi yavuze ku munsi w'ejo imirwano nagira ahagarara bazakomeza barwane rwose yego shukurani ukurikije ibimaze iminsi bitangazwa ndetse tukagendera ku ruzinduko rwa General Christian Chiwewe umugaba mukuru wa FARDC mu makuru wamenye ni nk'irihe bwirizwa rikomeye yahaye abasirikare ba FARDC rishobora kubafasha gutsinda intambara ibwirizwa rya mbere rya FARDC nuko kijyanye no guhunga imirwano cyangwa se kuva buri munsi aho barwanira bitemewe ubu ni ukurwanira mu bice barimo ndetse bakanabigumamo ibikoresho byonyine akaba ari byo bigenda bisimburanwa muvoma nyinshi ntabwo zemewe ikindi kandi yabahaye ibwirizwa ryo gukunda igihugu ku rwego rwo hejuru ngo kuko abo barwana nabo ni abanzi ntabwo bo bafatwa nk'abanyagihugu abaye mu ventura ntabwo bafatwa nk'abandi banyagihugu yego kugeza amagingwa ajya bigaragara ko bazanye abacanshuro ariko ubundi tukabona nta musaruro bitanga ubundi abo bacanshuro babahugiye mu ki kenshi abacanshuro wenda sinza bushake kuvuga kuko nk'abarundi nabona abacanshuro twe niko tubafata ariko bajya ku rugamba wenda abo navuga niba ari b'abazungu ko ntabwo bajya kuri tere direct bakoresha imbuga nkoranyambaga bakoresha imashini ya elektronike bagakora ibijyanye na tekinoloji ibyo bakoresha ariko n'abarundi bo bajya ku rugamba abawazarendo bajya ku rugamba buriya naboneka nubwo wenda hazamo akantu ko kuvuga ngo ni abakunda igihugu ariko nabo ni abacanshuro kubera ko bahembwa umushahara utandikiwe mu igazeti ya leta na mafaranga aba bashinzwe bahabwa noneho bakaza kuyabaha nyuma nabo ndiyo ndafata nk'abacanshuro ariko igituma nta musaruro babona ni ukubera ko n'ubundi haba ibibazo byo kutumvikana amacakubiri n'indamini yego ku birebana n'ibikorwa bimaze iminsi bitangazwa bikorwa na wazarendo bihagaze gute kugeza amagingo ya bwana Shukurani Omar abawazalendo bari gukora ibikorwa bibi cyane bari gukora ibikorwa bibi ibikorwa byo kwangiza abaturage ibikorwa byo guhohotera barimo bagenda cyane cyane impunzi ibikorwa byo gusahura mu bice bitandukanye birimo abaturage bahunze ibikorwa byo gutokeza abavuga ururimi rw'ikinyarwanda n'abasirikare badasigaye mbese ntabwo ibikorwa byabo byari byahagarara yego kugeza amagingo ajya biri kugaragara ko n'ubundi abaturage batuye mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru ari ingaruka zikomeye ziri kugenda zigeraho ibi ndabivugira ko abaturage barenga 60,000 kuva imirwano yatangira kuva ku itariki ya mbere ukwakira 2023 bamaze kuva mu byabo kugeza ubu ngubu haba wenda hari itsinda ryiyegeranyije ry'abaturage rikaba ryatuma intumwa ya rubanda kuri Tshisekedi bakamusaba ko yewe yahagarika imirwano ibyo ngibyo sinzi impamvu ahubwo tutabikomojeho mu bintu bishobora kuba biribuze guteza imvururano muri Kivu y'Amajyaruguru ndetse no muri Kivu y'Amajyepfo hari imiryango mpuzamahanga yemeje imiryango y'abasosiyete sivile
biyemeje gukora imyigaragambyo yo kuzigeza ikibazo kizakemukira. Handikiye igihugu, handikiye guverinoma ya Congo, bayibwira yuko igihe bayihaye bazabakemura ibibazo byaravuntura bigomba kuba byarangiye, nta kintu babikozeho. Ubu rero hagiye kuba imyigaragambyo, ari nabwo bwoba dufite muri iki gitondo ko hashobora kuza kuba imyigaragambyo ikomeye, kandi bo bavuze yuko nzaza leta M23 iva muri Congo cyangwa se bemera kuganira iyo myigaragambyo itari yahagarara. Ubwo ndumva nicyo ngicyo wenda abasivile cyangwa se abaturage baba barimo barakora kugira ngo wenda Congo guverinoma yayo igire icyo ibwira mu bijyanye no kurangiza iyi ntambara, kuko birimo biratuma abaturage bahunga ari benshi, birimo biratuma bapfa ari benshi, amashuri, ibikorwa remezo byose biri gusenyuka bitewe n'iyi ntambara. Ni ikibazo rero gikomeje. Yego, kugeza amagingo aya bikomeje kugenda bigaragara ko umunsi ku munsi leta ya Kinshasa igenda igaragaza ko ikibazo cyakemurwa n'intambara, ariko bikagaragara ko n'ubundi mu gihe cy'urugamba abasirikare FARDC usanga batabasha kwitwara neza. Ubundi ubona biterwa n'iki? Kuki abasirikare batabwira abanyapolitike by'umwihariko ku isekete bamubwire ko babona ko nta bushobozi bafite bwo kuba bahagarara imbere y'umuventura bakayisubiza inyuma? Icya mbere kiba mu gisirikare cya FARDC nakubwira sinabisha wenda iby'igihugu, ariko icya mbere kibamo ni indanini, ikindi ni amacakubiri. Ngira ngo mwumvishe igisirikare ejo bundi warashwe, nanako wishwe n'abaturage kandi atanzwe n'abasirikare bagenzi. Ibyo ngibyo nakindi ni biterwa n'ubundi n'amacakubiri ari mu gisirikare cyo konze ari itangazo ndenga mu kanya bwa yashyize hanze yuko ngo barimo barasaba benshi bameze nk'abasaba imbabazi banababajwe n'urupfu rwa ya Patrick Rukatura wapfuye kapiteni, bavuga yuko ngo bababajwe nabyo ndetse basaba imbabazi umuryango wiwe. Urumva wenda biramutse bikomeje byazaba wenda hazavamo aya macakubiri. Mu bisobanuro batanze byibanze kuki? Basobanuye ko byatewe n'iki kugira ngo uriya nyakwigendera agirirwe nabi bigeze hariya? Nta gisobanuro kindi ni ukwihanganisha. Niyo mpamvu umupira ntabwo birajya mu buryo, wenda ibiryo birabaye barabwamaganye ubwo bwicanyi bwamukorewe. Kubera yuko impamvu babwamaganye ni uko bari kuvuga yuko ari abasivili, nta bwicanyi, ntabwo bari gusobanura nyirizina icyaba cyabitekanga ngo bagire icyo bagaragaza bagiye gukora. Ariko wenda nicyo nanishimiye, nari mbivuze mbikomoje ku bijyanye n'amacakubiri ari mu gisirikare cya FARDC, aricyo gituma bakomezwa no gutsindwa kubera gucekana. Ikindi kandi gituma bakomeza gutsindwa ni akavuyo ka guverinoma. Urumva ibisirikare bingana bigera kuri bitandatu biri guhurira ku gikorwa kimwe, bamwe ntibanavuga n'indimi zimwe. Wabizi abamonotwe n'abayirigwe, urabizi ari abarundi, wenda bo barumvikana n'abavuga ikinyarwanda, ariko mu by'ukuri usanga ntabwo abo bantu bahunze ururimi rumwe. Mvuga ni ururimi rwa gisirikare rw'imirwano, ntabwo bahunze umutima rwose. Yego, mu bihe bitandukanye byagiye bigaragara ko abaturage batishimiye MONUSCO yanze kuba yajya ku rugamba igafashe FARDC kuba yarwanye mu 23, nyuma yuko ku itariki ya gatatu Gushyingo 2023 bitangajwe ko M23 igiye kuba yafatirwa mbarigo by'umwihariko ikabuzwa kwinjira mu mujyi wa Goma na Sake, ahatangijwe operasiyo bise Springbok yagombaga kuba yahagarika ukuba M23 akigarura mu mujyi wa Goma. Gusa nyuma y'iminsi mike iyo operasiyo itangiye ndetse hagaragaye n'amashusho ndetse n'amafoto agaragaza aba basirikare ba MONUSCO bari ku mirongo yo kurinda umujyi wa Goma, umujyi wa Sake, hongeye kugaragara abaturage bakoze imyigaragambyo by'umwihariko sosiyete sivile yitwa Ruca. Kuki abaturage banenze bikomeye ndetse bakavuga ko badashaka izi ngabo za MONUSCO mu gihe zari zatangiye, icyo bari bamaze igihe kinini basaba? Ikiri
wao icyo bavuga bo ngira ngo imigaragambyo wagiye ukurikirana wenda nk'amapanka ariko nimba ukomeza gukurikirana amakuru hano amapanka ariko ibintu bari banditseho ni ukwamagana mbendo ushiko kubera yuko ibyayo byose mu myaka 20 nimba muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nta kintu bakoze n'iyo minsi batangiye kuyamagana haciye iminsi ngira ngo ni itandatu basinye ayo masezerano yose ariko M23 igakomeza n'ubundi gushatira ibice bari banarimo bya Sake na magingo aya ngaya yagize imirwano y'uyu munsi hazamutse ibikoresho byinshi ariko M23 n'ubundi iramutse yavanshije byarangira n'ubundi ifashe imijyi wa Sake kuko bagiye kugeraho nimba bageze ku misozi ya iriya yose n'ubundi nyinaho bageze muri Sake. Ibyo rero nibyo abaturage bavuga bati izi iyi MONUSCO icyo ishaka ni ukwishakira gusa ubutunzi ni ukwishaka ni ugukomeza gusa gusahura igihugu ni ugukomeza gushaka akazi bashakira aba bantu basirikare nta kindi. Urumva nimba bageze muri za mushati iyo hejuru za antene za mushati bazigezeho tayari bitegeye uyu mujyi wa Sake urumva isaha n'isaha wafatwa urumva rero ni ikibazo ngibyo abaturage nyine bavuga bati MONUSCO nta kindi imbere kudushuka. Yego, kugeza magingo aya byagiye bigaragara ko imwe mu mitwe yitwaje intwaro iri gufasha FARDC igenda igaragara mu bikorwa by'ubugizi bwa nabi. Ni mu gihe kandi General Christian Chiwewe Songesa umugaba mukuru w'ingabo za FARDC amaze iminsi ari kugira uruzinduko mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru by'umwihariko mu mujyi wa Goma. Yaba wenda mu makuru wamenye hari amabwiriza mashya aba yarahaye abafatanyabikorwa ba FARDC bijyanye n'imyitwarire mu gihe cy'imirwano ndetse no mu rwego rwo kurengera uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Ntabwo ndayamenya ariko ukurikiza ibirego byose bariho barashinga akiri umwami wari ushyigikiye cyangwa se wari ushinzwe operasiyo ibikorwa bya gisirikare n'undi muri ntara yaraye anayoboye biravugwa yuko yashakaga kugurisha intwaro n'ibindi byose kandi bikanavugwa yuko aba bakancuro hari ukuntu barimo barakora n'ubundi intambara ariko badafite ubushake ngira ngo wigeze kumva ibirindiro by'ingabo za ziriya zizaturutse mu Burusiya ko FARDC yatwica ibirindiro byabo. Noneho ntekereza rero yuko arimo arababwira ko bagomba gukora ibyo bagomba gukora ku mbaraga ku ngufu cyangwa se byabananira bakaba bagenda ari nayo mpamvu ndi kubona muri iki gitondo bisa naho bafite courage mu njyanye no kuzamukana ibikoresho ndetse ari na benshi. Ibyo ari byo byose hari briefing yaba yarabahaye ijyanye n'uko bagomba kwitwara mu ntambara. Shukurani, hari amakuru nabonye ngira ngo mbwire niba hari icyo wayamenyeho. Biri gutangazwa ko rura rupfu rw'uriya musirikare wiciwe Igoma n'abaturage ndetse bikavuga ko bizagizwe muri na Wazalendo. Hashobora kuba hari uruhare rwa General Major Peter Chirimwami. Izo wamenye ni ibi? Ibyo ngibyo nanjye nabimenye ni mu matangazo nyine arimo agenda akurikirana na nindimo nanjye ndeba mu kanya. Ari byo ngo kira uyu nguyu Chiwewe washobora kuba yazanye n'imbuto ikomeye ku buryo n'ibijyanye n'ijangura yawe yahanganye nabyo. Barimo baravuga rero yuko ari Chiwewe watanze itegeko ngo ryo kwica uyu musirikare ariko nanjye ntabwo ndamenya nyirizina uko bimeze kubera yuko yishwe mu gihe Chiwewe yari yaravuye ku nshingano ze zo kuyobora operasiyo y'urugamba. Ubwo sinzi ukuntu bimeze cyokoze ukurikije mongeye n'ubundi ni ukuvuga kuri uriya mukoroneri yusito kanyuje wagiye muri M23 yego avuga yuko akiriho ariko nyine yagiye muri M23 ku bushake bwa bisobanuye rwose. Ikigaragara ni uko ashobora kuba agiye kuba impinduka zidasanzwe muri FARDC zitigeze zibaho na gato.
Yego kugeza ubu ngubu biri kugenda bigaragara ko umunsi ku munsi ibyago n'amakuba biri kugera ku baturage. Ibi ndabivugira nshingiye ku byagiye bitangazwa mu bitandukanye n'uruhande rwa M23 yababwa na Canisius Munyarugero umuvugizi wungirije wa M23 yabigarutseho yababwa na Bertrand Bisimwa Perezida umutwe wa M23 yabigarutseho yaba na bwana Laurent Kanyuka umuvugizi ku rwego rwa politike wa M23 yabigarutseho ndetse na majoro wiringo umuvugizi w'igisirikare cya M23 aho bagiye bagaragaza ko FRDC kenshi irasaba ubuhumyi mu bice bituyemo abaturage bigateza ibyago ndetse bikangiza n'imitungo y'abaturage kugeza magingwa yabyifashe bite haba wenda hari amavugurura ari gukorwa cyangwa se briefing yatanzwe na General Kisiachu wewe umaze iminsi ari mu ntara y'Kivu y'Amajyaruguru kubishyanye n'ibikorwa uruhande rwa M23 rugaragaza ko bibangamira uburenganzira bw'ikiremwa muntu ikijyanye n'icyo yaba yavuze wenda ntabwo turabimenya n'ibyo babwira turaza kuba twabimenya bitewe n'imyitwarire yabo ku rugamba kuri iyi minsi ahubwo wenda nicyo nakwivugira ni agahinda k'abaturage kugeza ubu ngubu kari kagaragazwa kuko harimo abaturage barimo baravurirwa mu bice bitandukanye bya Kirorirwe manze kuvura bikabanane kubavura bikaba byakwanga bakaza hano Iguma ariko harimo abaturage benshi bababaye bishwe urubozo ndetse baciwe n'ibice bimwe by'umubiri kubera iyo ntambara ugahita rero wumva ko ibyo ngibyo byose koko byo gutera ibisasu biraba kandi byangiza abaturage ndetse n'ibikorwa remezo byabo hari amashusho hari amavideo agenda agaragaza ukuntu bagiye basenya amashuri basenya n'amavuriro basenya ibikorwa remezo numvishije ibijyanye n'ibura ry'umuriro inshuro ebyiri zose muri byo ibyo byose ni ikigaragaza yuko barwana n'abategetsi ibi ngibi rero abaturage bakanabifata nanone no gupfusha umutungo w'igihugu urumva wenda turaza kumenya cyo nimba ari briefing yaba yabahaye yagize icyo ikora ku rugamba turamenya ngo bimeze gute ariko mu by'ukuri na bidasanzwe ntekereza wenda baba bakwiwe kuri ibyo ngibyo yego kugeza amagingo ya nk'abaturage ubona bafite icyo cyifuzo ku bijyanye n'imirwano iri kuba ndetse n'inzira zose zagiye zigaragazwa zakemura ikibazo icyo bifuza ni uko nimba M23 bagomba kuba bayirwanya badateze kuganira nayo ko FRDC nikora ibishoboka byose bigaragara yuko intambara igomba kurangira ikindi bifuza niba ariko ibyo nibyo bizi ku ruhande cyane cyane rw'abavuga ikinyarwanda wenda hano muri Kivu y'Amajyaruguru ndetse na Kivu y'Amajyepfo baravuga bati bariya ba M23 ni abana bacu ni bakuru bacu ni barumuna bacu kubera iki tutakomera kuba yaganira nabo maze nabo bakajya mu muryango w'igihugu nuko ubuzima bukaba bwakomeza nabo intambara bukaba bayihagarika ni amahirwe n'amake leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yigeze ya M23 byibura ngo babemerera ibiganiro ibi n'ibi noneho wenda tubona yuko M23 yaba yigishije nka na cyangwa se kandi ibyo baba bayisaba ahubwo ni ukwimisha isasu kandi ari abana mu gihugu ibyo ngibyo rero nibyo bikomeza nyine kuvuga mu baturage bavuga bati ko ari abana b'igihugu babaretse nabo bakaza mu muryango w'igihugu n'abandi banyagihugu yego shukurani turimo tugana ku musozo wenda niba hari icyo ntakubajije kijyanye n'amakuru waba ufite y'ingenzi yagizwe muri iki gitondo wakitubwira ubundi tugasoza icyo wenda utambajije ni ikijyanye na mubona y'ibijyanye n'ivurwa ry'abasirikare baba bakomerekeye ku rugamba hari rwose ikintu abantu kimaze kubarambira sinzi n'impamvu ntari nanabikubwiye mu minsi nk'itatu ishize byatangiye tubona ari ibintu byoroshye ariko noneho byafashe intera kugeza ubu ngubu ujya kubona ukabona imodoka iraje iyi ambiransi iri imbere nyuma yaho hakaba hari kombu bayitwaye abasirikare baregenje ngabo baje kuvurwa noneho
abari n'umutwaye moto cyangwa imodoka uri mu nzira atanamenye ukuntu bimeze bagahita bamanuka bagakubita ibimundo by'imbunda muri paraburize cyangwa se n'aba moto bakabahiritse ku ruhande ngo bave mu nzira ubona nyine hari uburakari bukomeye byo gutaza abaturage abari na mbutiyaje ugasanga nabyo ni ikibazo gikomeye abaturage batangiye kuvuga bati ibingibi n'ibiki muri kudukorera ko tuba tutagize uruhare mu kwica abasirikare ko natwe dushaka igihugu kigira umutekano ni ukubera iki amaparaburize yacu mwaba mugiye kuyambara ubwo ndavuga nk'abafite imodoka abandi batwara moto bakavuga bati ni ukubera iki duhora duhutaza umunsi ku munsi bitewe n'inkomere nubwo zaba ari nyinshi hari ubwo ari twe tuba twabiteye ari nacyo rero gituma n'ubundi bakomeje kuba barakara niyo mpamvu uvuga ko iyi myigaragambyo ishobora kuzazamo na benshi benshi tutigeze tunatekereza yego reka ngushimire cyane bwana Shukurani yego murakoze murakoze